washimye abantu bakuguriye ya maguru ari ya maguru yene yihorere ya ni ya kuzako yandutse nawe nayo gutangaza ukivuga iby'abakobwa nibyo by'amaguru ari umukobwa nabonye ufite umuhigo mugire niba azawuhigura aho kuryamana n'abagabo 600 muri umwaka 2024 kwa kundi uvuga uti uyu mwaka ngiye nzagura nk'inzu yanjye wenda afite umuhigo wa 600 amaze kugeza kuri 420 urumva tababa kimwe cyaga ubu adine ikibazo ari kwibaza mu mezi abiri mu mezi abiri abo 180 araba bagejeje mu bashaka none se asigaye iminsi ingahe hari 31 y'ukwezi kwa 12 asigaye iminsi nka 80 30 yo harya mu kwezi kwa 11 kugira 30 31 hakabura bwo indi 30 yo kwa 10 yee oya indi 20 atanye batatu batatu ningahe atanye batatu batatu ni yabikuramo oya batatu batatu cyo giye abagiye gukabye yabagiye kugira 100 kandi tubonye iminsi none se buri munsi udasiba oya tubonye iminsi 104 si 104 105 ahubwo kuko uyu munsi turi ku itariki 7 ubwo bivuze ko hasigaye iminsi 24 iminsi 100 kandi afite 180 ndi kubara nabi ntabwo ari 105 ni 80 ni 5 ni 85 iminsi 85 nyamara de ni kuko ndi kumva hari iminsi byamusaba gucyura abagabo batatu hari iminsi byamusaba gucyura abagabo batatu ngo binoge bana bicuruza ku muhanda ku munsi kugira ngo batatu cyangwa bane batanu ntabwo ajya babyimba kandi avuga ko muri izo rekoro ze hari umunsi yigeze kurarana na 15 ikibazo ye muri ako gahigo ke nanjye reka mubaze ko njye numva bavuga abakuru bavuga bati iyo bigeze kuri 100 ariko ubwo yatangiye kubitangaza kandi ngo amaze kugeza kuri bangahe amaze kugeza kuri 600 n'umunyaustralia akazi bamwita ani watubwiye 100 kandi 600 aribo yifuza 600 agogeza kugeza 100 ahubwo mu buzima bwe bwose amaze kugeza kuri 731 uwo ni umuhigo yawe wa 2024 mbese urumva atarasazanye kandi arimo arazenguruka isi mutangazaji utazisanga wahuye nawe nta kibazo iyi wikendi yari ari muri amerika nta kibazo za burayi apfa kuba areba ingero ariko ni umusazi ndabaza urumva atarasazanye genda gutyo ibyo byose bikaba bikurikira ibyo ferwafa na ibyo rwanda premier league ntabwo ari ferwafa nayo iraza kuzamo nyuma rwanda premier league yari yamenyesheje amakipe nk'umuntu nk'abashinzwe gutegura shampiyona ko umukino w'ikirarane wagombaga guhuza ikipe ape na reyo wari warasubitswe kubera imikino mpuzamahanga ibyo nabyo turabigeraho impamvu bawugize egisepusiyo ukaza mbere y'indi yose y'ibindi birarane bya aperi yari ifite bakavuga ko ku itariki ya 6 nibwo bari bamenyesheje amakipe ko tariki ya 19 z'ukwezi kwa 10 aribwo ikipe ya aperi na reyo siporo bazahurira muri stade amahoro reyo siporo ikakira aperi ku isaha 10:00 ariko verisi iriho kuri uyu munsi iravuga ko uwo mukino utazaho ni ukuvuga ngo ku itariki 6 z'ukwezi kwa 9 kwa 9 yego nibwo rwanda premier league yamenyesheje amakipe ibinyujije se mu zihe nzira mu nyandiko irazandikira ndakotinga uruhande rw'ubuvugizi bwa Rayon Sports bavuga ko babonye iyo baruwa tariki ya 6 ibabwira ko bazakina ku itariki 19 ikipe nayo ibasubiza ko ntacyo biyitwaye rwose irabyemera uruhande na aperi nayo ariko byanze bikunze ntabwo bamenyesha Rayon Sports gusa nayo byanze bikunze ibaruwa yabagezeho ubwo ni hafi nyuma y'ukundi kwezi ariko aperi ivuga ko tariki ya 9 nzeri mu ibaruwa yabo niko ivuga ngo babohereje ingengabihe ivuguruye tariki ya 9 nzeri ubwo ni nyuma y'iminsi 3 iyo ngengabihe ivuguruye yavugaga ngo iki niba hari amakuru wenda wakuriye aragendera muri yabaruwa yayo yabaruwa nyine bavugaga ku mace igomba kubanza ariya Rayon Sports tariki ya 19 bakazakurikira Rutsiro ya si Kiyovu yindi nayo basigaranyemo ni ukuvuga ngo iyo baruwa bayandikiye aperi ku itariki 9 z'ukwezi kwa 9 aho hose rero aperi ntabwo yigeze ihita isubiza icyo gihe ibaruwa yayo mutangazajya uradufasha unayisomera abantu niyo navuga ko yari koroje nyuma abantu yo kumenya ko aperi yandikiye rwanda premier league iyibwira ko igomba gukurikiza mutabaza yiduciremo
igomba gukurikiza ingengabihe uko bayibaye ivuguruye n'igihe iyo baruwa nayo yandikiye nyine ayihere hejuru tarike ya gatatu z'ukwezi kwa 10/2024 Bwana ndikuwa gatanu Bwana muyobozi wa Rwanda Premier League Kigali kimehurura ku biro bya APR gusaba urumva gukurikiza imikino y'ibirarane uko umukino ukurikirana ku ngengabihe urumva ayumvise ndazi basaba nabyumvise dushingiye ku ngengabihe ivuguruye ya championnat na mwatwoherereje tariki ya 9 urumva nzeri 2024 urumva dushingiye kandi ku mikino y'ibirarane ya championnat yose uko ari ine tuba tutakinye kubera kubera ko twari imikino mpuzamahanga ya CAF Champions League tuboneye ko kubasaba ko iyo mikino y'ibirarane yakinwa duhereye ku mukino w'umunsi wa mbere wa champion wagombaga guhuza APR na Rutsiro nkuko bigaragara ku ngengabihe ya champion murakoze sinyatire yo ndabona meze nk'atari ya chairman aya niwe kandi munsi handitseho izina rye nyine handitseho izina ko ashobora kwara musinga oya iyi sinyatire siye ariko byanashoboka ashobora follow ngiye cyo mze cyo birashoboka ibyo byose biba bishoboka mu rwego administrator va kuba bizi apfa kuba bizi umukozi ashobora kuba yamusinyira bitewe nuko yamuhaye go ahead ibyo byo birashoboka inabarwa mu izina rya ariko ni mu izina rya nta inabarwa yigeze yihakana no ya no waruzanye yo dute naza uyikura hanyuma rero yo baruwa APR ubwo birumvikana APR subije hafi inyuma kwezi kugiye kuzura ntago bari babibonye mbere yuko ko biteje impungenge kugira ngo barindire gusubizanya bashize kwezi ubwo rero tugiye kwinjira mu muzi cyangwa se no mu gusesengura mu busesenguzi rero ni dasi cy'ambere mbanza kubaza ese wowe wemera ko ibyo Rwanda Premier League yakoze byari byo duheraho gushyira umukino wa mbere w'ikirarane atari wubanza ikawutereka aho ngaho duheraho ngaho njyewe nemera ko mu bwumvikane n'abagenerwa bikorwa Rwanda Premier League ya nyine yaba konsirise yego ishobora kugira impinduka runaka bitewe n'igikenewe kandi si ubwa mbere byaba bibaye icyo kirarane cya gatatu kikaba cyakinwa icyambere kitarakinwa birashoboka mu gihe habayeho konsiritanse y'impande zirebwa n'icyo kibazo ntacyo byica mu mategeko ntacyo byica mu mategeko kuko nkwibukije na Jurune bigeze kuzana Jurune ikurikira iyibanjiriza itarakinwa bazana Jurune ya 2026 iya 2025 itarakinwa kandi biraba mu kintu birakinwa rwose si igitangaza rero kuba Rwanda Premier League yabyumvikanyeho n'abagenerwa bikorwa bashobora gufata umukino wari kuzakinwa mu gihe runaka ikirarane cyari kuzakinwa mu gihe runaka bakakizana ku itariki runaka bitewe n'ubwumvikane hagati y'izo mpande zombi zirebwa muri ibaruwa se ubona bwumvikane bwari burimo bwari burimo kuko kumbwira ngo ibaruwa yanditswe ku itariki 9 imenyesha urwo ruhande ko ruzakina iyo tariki 19 z'ukwezi kwa 10 bagasubiza tariki ya gatatu y'ukwezi kwa 10 none se muri iyo minsi hagataho bari bataratekereza neza ingaruka wenda z'uwo mukino w'icyo kirarane ahubwo bashobora kuba barisubiyeho wenda nyuma bakabona njyewe ari intuza Rwanda Premier League kuvuga ati inama twahuje mwebwe n'abaduhamagaye cyangwa bakanabishyira muri koti yabo ati twari twumvikanye ibi none APR turabona mwisubira urumva ati tugiye kukigaho dufata icyemezo ariko mutangaza gato cyane nk'uciyemo ikirarane ngira ngo ntabwo iba league ibanza guhamagara izo mpande zombi nyine nakubwira league itariki irapropriye si jena ikareba ikavuga itaha hantu tuyishyize ntabwo bizabangamira aba banyamuryango ariko ibyo ndabyemera byawe ligi yabireba sibyo ariko nireberera amakipe yose muza mu buryo bwayo ishaka kumugira kubera ko niba waratanze karandiriye sibyo ukavuga ko match ya mbere izahuza APR na Rutsiro match ya kabiri ikazahuza wenda ni APR na Bugesera sibyo match ya gatatu ukavuga ko APR izahura na Rayon Sports sibyo iyo muri karande wari ubizi ko APR muri ayo matariki ishobora kuzasohoka sibyo kandi ibyo birarane byabo ntimugeze muvuga ngo tuzahera kuri ikinini tujya ku gito
sibyo hamategeka hari oya ibyo si ngombwa nyine gira icyo heraho cyangwa si cyo heraho nyine tubantu birebe gutyo hari urugero rero nidasa atanze mutangaza rwa June yabaye mbere bihagara ku byemezo byanyu niri mu ntege nyiri mu ntege nyiri niri mu ntege ahangaha niho tuzakurebera mu byemezo yavuze kuko urebye jyewe umunyamakuru ejo w'igihe twaganiriye yarambwiye ati hagiye remaze gukonfirma ko umukino wavuyeho bagenzi be bakorana barabyanga urumva urebye inkuru dukuza yanditse ubwabyo haji yari yakoze amakosa muri communication reka tubanze tukureho iki kintu nyine tubanze tujyane na hari abantu bari kuvuga bati noneho reka banze mpere ku burenganzira ibya peri buri kipe yose iyibona ko nta nubwo ari mu Rwanda gusa niko ni isi hose iyibona hari akantu gashobora kuyijomba kakayikoma mu mukeba n'iby'imyiteguro yayo ku mikino bagiye bayishyiriraho iraburana tubanze twemeze ko APR ifite uburenganzira bwo gusaba nubwo wasubiramo ugasesengura nitaye ku bwoba bwayo niyo yaba yabikoze ushobora kwibaza utese ubundi birakwiye ko urumva impamvu itangaje iyo APR yareka aramye twemeza ko ari uburenganzira bwabo niyo yaba yabitewe n'ubwoba ibyo birayireba ariko ifite uburenganzira bwo kurekarama ibyo by'ubwoba wabisesengura nyuma yagira amahirwe bikemerwa yaba yakundesha cyangwa haji rero nyuma y'icyo gihe akora amakosa kugira ngo abantu bisobanukike tujya twumva za Manchester City za Liverpool zirekarama rwose ziti iyi mikino mwadushyiriyeho igihe iki n'iki mu masaha ya naya biratubangamiye uko kurekarama ni ibisanzwe iyo ugize amahirwe bigafata urabirekarama rwose bikajyamo aperi irabyemera tubisingize nk'uko Sunrise igeze gukina match zose mu ntara zikurikiranye kandi noneho amasaha ugasanga 40 nangahe ntarimo ubwo ikiba gisigaye ni regireta ni wa wundi urashinzwe kugenda ese wowe aperi nikubwira ibyo ngibyo uri bubigendereho cyangwa wowe uragendera mutangaza twari tubuze amakosa haji yakoze muri communication yo guhita abyemeza bataranicara kugira ngo ubone ko nabo bivuguruje aravuga ngo uko aperi yabidusabye kamanza tuyishyira kuri iyo nkuru dukotinga igihe ese batangariza ati tugendeye ku bya peri yadusabye uyu mukino tuzawushakira indi tariki ivurine dushyireho iyo koti iyo tariki yindi nayo nibayanga nayo bazaguma muri ibyo kibazo iyo tariki yishimi reyo nayo nivuga ati ni mu minsi yose turabona ku cyumweru ntabwo bafana twabona uko dushobora niho haje yagaragarije weakness reka nkwe nk'urugero rero sport wenda ishobora kuvuga uti iyi tariki aba bakinnyi bacu wenda bavunitse n'urugero cyangwa natwe badufatiranye iyi tariki ntitunogeye rero sport ishobora kuvuga ngo stade amahoro ubwatsi bugiye kuvugurura ati nimuyidushyiriye mu kwa gatanu stade amahoro yarabonetse icyo nacyo ni ikindi kuko ngewe nongere mbisubiremo nk'uko babivuga nta tegeko rivuga ngo ikirarane iki n'iki kinini kibanza ku itariki iyi n'iyi ya peri yanditse nta tegeko yashingiyeho ivuga ngo muzabanza iki kirarane iki n'iki kinini mukurikize kinini yarekana bivuga ngo mwakwendere kuri karanzi ngo ari itanu nta tegeko rihari rivuga ko ibirarane bigomba kugenda par ordre croissant niba ariko nabyita kuva ku cya mbere ujya ku kinini nta n'irihari rivuga ko ugomba guhera ku gitoya cyangwa se ku cyabaye nyuma ujya ku cyaje mbere ni imigendekere cyangwa se ni imikorere y'abategura iyo mikino bashobora kuba babigena ubwo twemeranye ligue mu mizo ya mbere mu gushyiraho iyi tariki nta makosa yari yakoze nta makosa yari yakoze ahubwo amakosa aza nyuma y'urwandiko rwa peri yo kuvuga ngo tugiye kuzareba indi tariki turushyiraho bijyanye n'ubusabe bwa peri yari ikoze amakosa nyamara ntacyo kandi twemeranyije ko ikirarane itariki bari bashyizeho gutsira ikirarane ku itariki ya cumi n'icyenda hari amakipe ari kwijujuta avuga ngo iyo niba Rayon Sports yari gukina na peri natwe amakipe mwe twari kugira ikirarane ariko ligue nayo yashobora kuvuga iti iyi juru turayigize imbere noneho hakinwe ikirarane gusa
Gira ko izakina Rayon Sports tariki 19. Oya mwara yandikiye tariki 9 ikakira ibaru yibwira ko izakina ku tariki 19 ntigira iki bivugaho nirekarame. Nishaka yibena rekarame. Yibena rekarame. Nibuziza kuri rekarame. Mwebwe mwicarane sibyo? Nuvuga ngo twese. Leo ni danone wareba mu mategeko ubundi hari dire hari gero naka bavuga ngo ibaru uyisubiza. Niba nayo rera aperisho no kusubiza ukwezi gucheze. Bitewe nuko yamaze kurebeka inyungu zayo zirimo kugonganirwa aho ngaho rero ni hahandi nyine tukivuga ko Rwanda Premier League niyo tugomba kureba ubugabo bwabo niyo yanga ikabinyantege aho ni bwiza kurebaka intege zayo ziragaragara cyane ntabwo turinjira noneho nyuma ku gisubizo rewo ni daserekana none twibaze rero aperio isabo ko iyo chronological order uko byahereye hasi ariko bizamuka aperio ifite ishingiro kuvuga ngo duhere ku cyambere yee ifite ishingiro ku nyungu zayo ifite ishingiro ku nyungu zayo igihe byemewe izihe nyungu rero icyambere niba ivuga iti tumaze kunganya na Etincelles dufite amanota rimwe none iyi mukeba tugiye kwikorereza dutsinze iramutse dutsinze cyangwa tukanganya induru yaje aho uruvugo turarukira aha none ceremony oya ibyo ngibyo rero nibyo nibaza ubwo ibyo bifite ishingiro cyo kuvuga ngo buratse gato cyo kuvuga ngo uri club yiyubatse mu buryo bugaragara ushora amafaranga afatika uvuye mu mikino mpuzamahanga ese ufite ishingiro ryo kuvuga ngo ntinyere Rayon Sports kubibuka mu bisobanuye nabo urabihamije kandi uvuze ngo yatinye ko ifite rimwe igiye guhura na Rayon ikomeye oya ntabwo mwirukansa uri wese agira imibare ye mwirushanwa ibyo kubara ngo yaraguze cyane ibyo ntibikureba urumva ngo kurusha izindi yishobora kuvuga utariko nubwo naguze cyane nta wamenye umupira ni umupira none se rone dasa nka kubaza nyine icyo kintu twagishyigikira urete Foste ibyo ntabwo aricyo warebye mu mitima ya AP kandi tukiri tugiye kuvuga kandi yavuze kugendera kuri karandi ikitari cyo gushyigikirwa n'ikintu ikitari cyo gushyigikirwa ni uko uba washyizeho amategeko cyangwa se washyizeho imikino kandi ari wowe urwego rubishinzwe abanyamuryango cyangwa se umunyamuryango akitwaza inyungu ze akaba yakuganza ariko kuba umuntu haranira inyungu ze nge simbibonamo ikibazo ari ikibazo simbibonamo ikibazo kandi umuntu haranira inyungu ze kuko bose haranira inyungu ze twagiye tugira ariko uwo nguri gushaka inyungu ze iyo atabisaba izo polemike ntazo ari kuba Foste twagiye tubireba iyo ino match ya derby giye kuba ubundi ikintu gituma iba derby ni iki ngiki gituma ishuwa gutya niba APR Football Club yarebye Rayon Sports ikareba imyitegurire ya Rayon Sports sibyo ikareba uburyo abantu bose bamaze wenda gusubirana urumva ni iki cyakanga Rayon Sports kikaba kishyize mu kaduruvayo kahangaya bose bamaze gutekereza match ya APR ese twe twakumye amashyi tugenda ku byo Rwanda Premier League tuhaye nitwareba ko natwe Rwanda Premier League yaba yatubangamiye sibyo niho handi shobora kuvuga ati uwabanza tukabanza gukina umupira wa Rayon Sports mu mutwe sibyo ibisigaye tukazaba tubukina ubutaha aka kanya APR shobora kuba yanditse ino baruwa ari kugira ngo ibarebe ingufu za Rwanda Premier League urumva kwese oya ariko ibyo byashoboka none byo yaba ari umukino w'abana ibi ngufu za Rwanda Premier League none none se biri none ibi igipimo kiri eh
irebe ingufu se biyimarira iki none se ubu Rwanda Premier mu ntego za PL Football Club mu gukina igatsinda igashaka ibikorwa ntabwo ari ukujya gukina umupira wo kwihisha amategeko yanyu niyo muzika amategeko mutaya Donald ahubwo avuga ngo wowe umva icyo udefend vuga ngo APR irebye uko ihagaze uyu munsi ntabwo aricyo kibiteye ishobora kuvuga iti iyireyo uko wavuze uti dufite inota rimwe itangiye nabi tugiye kuri rutsiro urabirebera muri ibyo none se tubirebe nibyo APR niyo kujya gukina na Lyon Sport yamanitse amaboko kubyo Lyon Sport ishaka oya icyo si cyo kibazo icyo none se yose ko bakoze iby'ishaka ikagikina ibirarane bikaba binagwira kandi none se ko iki batayitegetse ibo kiriya nuko bayorohereje iyo cyambuga ni bayorohereza rero bagomba kuyitumiza mu nama itegura no mukino nuko nkuko bayigiriye flexibility rero bagomba no kuyitumira mu nama itegura no mukino ahangaha nabi bagomba kugira flexibility nago bagomba kwicara urumva bakayohereza ibaruwa gusa ngo mace yanyu izakina batayeretse impamvu iyi mace bashyize tariki ya 19 ariko nuko bumvaga babifite mu ubushobozi bw'uko aribo bapanga gahunda z'uko imikino igomba gukina bakavanaho juru ntiyari bakayisubika birashoboka bakayisubika kandi june iyo mace zizakinywa izindi birashoboka ko bayisubika juru ne bagakina ikirarane nyine ntabwo bayisubitse ariko juru ntirahari uretse imace ya pera gomba kuzana gasogi ikava ikirarane na mace ya titense na Lyon Sport gomba kuba ikava ikirarane aho nicyo cyabagunze flexibility none se mutanga sa niba pera yarakinye na piramide tariki ya 14 akongera 24 aho Rwanda Premier League bahema ntiyari gushyiramo mace iyo mategeko yabo bahaye amakipe icyumweru cyose cyo kwitegura iyazasohoka ayahe mategeko ikipe y'igihugu none se ikipe y'igihugu mutoza w'ikipe y'igihugu arabisaba none se ikipe y'igihugu umva uko itegeko rivuga nako itegeko rivuga rivuga ko nyuma y'amasaha mirongo ingahera bakina imbere mu gihugu ariko bakabaye ukina umukino wa shampiyona umushoro bagisubitse shampiyona y'u Rwanda imyaka ibayo niyo flexibility nayo niyo uko baha ikipe y'igihugu iminsi icumi nyuma y'amasaha mirongo irindwi n'abiri uko baha ikipe iminsi icumi ni nako barekera amakipe azasohokera igihugu hari amategeko yanditse mutangazo bihimba amategeko bayatwereke itegeko ryanditse rivuga ko igihe wakiniye mu gihugu imbere mu gihugu ko batayakurikiza amasaha mirongo irindwi n'abiri ko batayakurikiza mutangaza hari ikintu uvuze ngo ko ari ugupima intege nke ngo za ligue ligue ni umunyantege nke ibya APR ntibiyobewe natwe turi kubivuga ari menshi ariko ntituze gukwepa ikintu cyo kwibaza ngo APR ni iki cyayiteye gusaba gukina na Rutsiro ikavuga iti ntidukine wa deribi ni mukeba ntagupfa kumanikira ibintu bya mukeba ku ikipe yiyubatse rero nicyo nababwiye twanze kukivuga ku ikipe yiyubatse ntabwo yiyubatse abakinnyi bo ku rwego nka ruriya iravuga ngo Rayon yego ni amakarita icanga kuvuga ngo Rayon Sport iyiteye ubwoba kugira ngo ihure niyo rutse cyangwa se ikinejuru ne ya gasogi ntabwo iyiteye ubwoba yuko ushaka iragendera ku burenganzira bwayo irekarama kandi yabwanditsemo bushingiye kuri iyo tegeko se uburenganzira bwo mubushingiye nabo ntibazana itegeko bashingiye bazana umukino mbere bo bashingiye ku kuba barahawe uburenganzira bwo gutegura imikino ya shampiyona aha niba barabuhawe rero APR yabandikiye ntibagende bayisubize rero twebwe dutegure ko ariwe mwahaye gutegura shampiyona sibyo dushingiye ko ariwe mwahaye ariwe dutegura shampiyona tubabwiye ko umukino wanyu uzaba na Lyon Sport tariki 19 turi ko APR ari ikindi yaka ubundi kuri iki ubundi Faustin ahangaha nta na Ferwafa ikwiriye kuza kuko Ferwafa uburenganzira bwo gukora fixtures karandiriye uko imikino izagera Rwanda Premier League yamaze kuguha Rwanda ariko umupira wacu upfira ugira gutyo ugasanga Ferwafa si ibyira biburamo uyu buramo njya mwese irimo nkande kandi se nka hangaha ibiri hagira umuntu yasubije mu izina rya Ferwafa reka dushyireho itangazo bashizeho irimo guhubuka kuko haji we yari yasubije mbere aravuga ngo mace tuzayishakira indi tariki nyuma yaho ngo tugiye kwicara tubyigeho bagize krize wanazishingira no kuri bya bindi bya bwa busabe bwayo bwo kongera abanyamahanga mwese wabonye batajajaba cyane wigeze ubona hari uruhare cyangwa se no gufata icyemezo byari birimo ntibyasabye ko Ferwafa ariyo ijya gufata icyo cyemezo n'ahangaha rero byanashoboka ko ahubwo Ferwafa nayo wenda irimo ariko mu bwihisho ariko rero intege zayo nke nazo zikagirwamo uruhare n'abakabaye bafashe umupira w'amaguru uravuga kuri iyo flexibility APR ni ikipe yakabaye itanga ritime inafashe umupira wacu kuwiyubaka niba uzanye icyo kintu kiri buteze polemike hajya ashobora kugira intege nyinshi bijyanye n'abari kubimusaba tubihoneze tubwizanye ukuri APR ni ikipe ifite imbaraga mu kibuga no hanze yacyo
ibyo niyo dushaka ushobora kujya gufatiwa urabirebaza n'ubundi arabirarangira agaritswe ntago ariko ukizo ngufu amere na zibi ariko rero fatu yaje n'ubundi na premier league yaje baratwa n'ubundi uzamusimbura n'ubundi uzamusimbura yaba yaraje kumara aperi nikomeza kubikora gutyo n'ubundi uzamusimbura nabi zagenda uko icyo wita imbaraga ni icyo wita imbaraga nizo kugira ngo n'amapeti yaguza imbaraga zabaye ari izo gukina mu kibuga igatsinda iyo makipe ntago zabaye ari imbaraga zo mu kibuga rero izo yazikwepye izo zo mu kibuga yazikwepye ku ikipe mvuga yiyubatse neza ibyo byo mu kibuga yabyirengagije yubaka neza uri guhisa uvuga ko itiyubatse neza wowe birebera mu mutima w'uyanga n'icyerekane nyine n'icyerekane ihure n'izo za Rayon Sport ihure n'amakipe yarusha n'imbaraga oya kandi yamaze kukwereka ko itiyubatse neza ubwo yanganyaga na Etincelles ubwo rero iravuga iti nyuma yo kubona ko ntiyubatse neza reka nere kwikorereza mukeba ngende gake gakigiye tuzakinira nzabe nta wamenya saiza afite ibibazo bya nanjye ubwo rero izo mbaraga zo mu kibuga izo mbaraga zo mu kibuga niba yazibuze ntabwira ibuge mu byo hanze y'ikibuga rwanda premier league nibanze itwereke kemera ko kwiyubaka neza yamaze kukwereka ko itiyubatse neza icyo ndakemera gutangaza nawe uracyemera kuri kwikiriza erega rwo ikibazo cyawe urahinduka nge ntabwo ushaka kubishyiramo ikintu yemera none se mutangaza nge nakubiye ko aperi ntibikora intege nke aperi ntibikora aperi ntibikora iravuga iti rero nidi iravuga iti nitujya muri stade amahoro hariya imbere y'abafana ba bakinnyi bacu yego za piramide twaravugaga ko ziyubatse kurusha cyangwa se zinarusha ubushobozi za peri ikaba yatsindwa n'iya Rayon Sport nayo yatangiye itishoboye idatsinda amagaju itabasha gutsinda abari umuntu bacu marine tukabona aba bakinnyi tukabona ba gdiebele tukabona ba ramine ba ntaki ntakarimo biratuge ingaruka ntizijya kubaguze imyitegura aperi iza kuba yaratinye baratinye gukina sekafa yarayikingira finali iba yakinye na simba ntibararanze gusohoka muri zo gukina na za piramide na za zamu aperi niyo yabonye imyitegura irenze Rayon Sport ndakemeranya nawe urumva aperi imenyere stade amahoro kurenga Rayon Sport sibyo ibindi kwavuga njyewe mbifata mu rwego rw'ubukeba kuko bibaye n'ubwoba bwaba ari ubwoba bw'ubusa bw'ubusa bwaba ari ubwoba bwa buni n'umuyobozi we wahamagara watumiza bwaba ari ubwoba budafite icyo bushinzwe none se ubundi aho byo ariko ni ubwoba tubanze tukemeranye icyo ngicyo njyewe simbwemera ko ari ubwoba njyewe mbona ko mutangaza mu gihe match iteguwe uretse gato mu gihe na Rayon Sport ndabizi yaza kuba ariyo yo utwuvuga iyo Rayon Sport iza kuba ariyo yo bayikeneye utwuri muri avuga tumazemo imyaka n'utuntu aperi yakabaye irenga niba ivuga ngo shoye amafaranga nshaka kuzatsinda piramide komereza kuri iyo riti aperi nubona yanze mace ya musanze twayishimaga umwaka ushize tuvuga tuti mu gikombe yatwaye cy'umwaka ushize ntitwigeze twumva utu tuntu tw'amananiza tudafite ishingiro hura n'ikipe niba ushoboye utsinde uzajye no guhura n'izikomeye zo hanze y'u Rwanda nazo zitsinde kugaragaza ko ari ibintu bibiri nshaka kugarukaho bibiri kandi byose bireba ayo makipe yombi icya mbere Rayon Sport yagiye gusaba uriya mukino nayo ibizi ko atari wakabaye ubanza nanjye iryo nkubwira yagiye yarabiterese atabiza ntabwo ubikirare hose reka njye mvugisha ukuri njye byose njye mbivugisha mukuri Rayon Sport bijyanye n'ibibazo na krize y'amafaranga yari ifite yaravuze iti tugize ibyago ntidukinye na aperi mu gihe twakagombye kuba dukiniraho ku munsi wa gatatu wa shampiyona ni uwa gatatu I think bitewe n'uko aperi yari ikomeje kukira gute mu mikino yari ikurikiyeho noneho nyamuneka Ferwafa mutworohereze iki kirarane kize vuba yewe byavuga ko ngo bashaka no kugikubita mu mibyizi baravuga batoya mu mibyizi ntacyavamo reka dushyire muri weekend kugira ngo twibonere amafaranga icyo cya mbere ba Rayon Sport namwe cyane cyane by'umwihariko ba basaza bake bavuga bati tuje kuvugura Rayon Sport mugomba kumenya ko gutunga ikipe yanyu bitazagendera ku mukino muzakinamo na derby yego koko oya bizagenderaho Rayon Sport oya buretse gato buretse icyo sinyemera ukirenga umva impamvu ndakemera Rayon Sport itunzwe n'amafaranga resente ziva ku kibuga ayo mafaranga uvuga atunze Rayon Sport niyo yakagombye no gutunga n'andi makipe ariko no buretse se ntabwo zibayeho kimwe aya makipe yose resente zizo zigomba kuyitunga aperi sibariye ayo mafaranga yo ku muryango ko ariyo yitunze ko muri iyi si ya rurema y'umupira ugezweho nta kipe igitungwa na resete gusa buretse geti koregisheni ni kimwe mu cyanyuze buretse ni inyunganizi ariko yunganira ibihari
kuko uretse Fortinho icyambere Lyon Sport nta matike yacuruje ngo yacuruze mbere ngo imenye ngo tuzavanamo yangaya naye naye n'ugushwagisha ngo tuzabona miliyoni ijana cyangwa se bitewe n'ibibi n'ibibi n'ibi abantu rero muzayobora ikipe runaka itsina Lyon Sport gusa muvuga ngo tuzacungira n'ibyabo ndibajya bashinga ikipe ngo Lyon Sport muzakiriza miliyoni 10 ibyo bintu mwabantu mu mupira w'iki gihe birashaje ibyo byawe ndabyamagana kuko kwisi ya rurema get correction ni kimwe mu cy'amakipe yubakiye urekare ikipe ishyira imbaraga muri PR abanze gato ikipe ishyira imbaraga muri n'inyunganizi ibere ya Madrid ibizo za Barcelona club nini oya covid ko yaje ni cyorezo cy'umutima n'abantu amakipe ntiyaguye financial amakipe ntiyaguye amakipe yaraguye amakipe yararize niyo mpamvu birirwaga barekana mukore ibishoboka abafana bagakubitambere ahanago tugura season ticket nitugura season ticket ngo menye ko abafana buretse gatoya nubundi Lyon Sport ameze neza abafana bashobora kubura ku kibuga nize sibyo urumva ntabwo tugura sinzi ibyo ukora byose rero Lyon Sport ibyo ukora byose ibikorera abafana kuko nibo yubakiyeho mutangaza urumva mutangaza ibyo byabindi twibeshya tukagabo ndaserari mu gusobanura oya n'abantu rero ndaserari mu gusobanura nawe wisubyije umunyamwe uretse gato uretse rekana abasozi ibyo ni bya bintu ariko wowe yarari mu kugusobanura kuvuga ati Lyon Sport yabikoze mu nyungu zayo nkuko avuga ngo ikora abafana ariko niyireba ko get correction ni kimwe mu bigunze uwo tugiye gukina uwe nawe aza aramutse ayihagaze abangamye ubwo rero cyane nari mpereyeho nakavuze nti ibi bintu Faustinho mugenderaho byo kuvuga ngo Lyon Sport ngo tugiye gukina imikino 10 ngo tuyitsinda ngo nituyitsinda yose ngo abakinyi ngo abafana bazaza okay ijana ku ijana kidagishiki kuyitsinda koko ndemeza ko wakabaye byifuza ariko se nutayitsinda ikipe Lyon Sport ntizabaho ntabwo izahembwa ko abafana babuze ku kibuga bizayigora kuko kiri mu bitunze uretse gato icyo sinyemera ikipe dore bimwe mu bitunze ikipe ikipe itungwa na sponsorship ikipe itungwa n'aba investor amafaranga bashoye ikipe ikagira get correction reka reka ntabwo ikipe modo uretse gato modo za club ownership ziratandukanye hari n'ikipe ibyo bya sponsorship itabyitaho dufata urugero nka APR ntabwo yita ku mafaranga y'abasponsors wambugiye ntararangiza kandi nabwo utaramvugira ntabwo yanga ntabwo Lyon Sport irusha abafana yanga ariko iyo get correction yarananiranye kugira ngo itunge yanga iyo iri mu bitunze abafana ba yanga ntibahozeho ko yari yarapfapfanye abantu b'imvisitinga uburyo bugezweho butunga amakipe ni uko ubanza ugashaka abashoramo abashoramo iyo Lyon Sport ikunguka hanyuma babafana nabo bakazaza ari inyunganizi ari nacyo amakipe menshi agenda akora ari nacyo Lyon Sport igomba gukora ngenenge navuze aba bantu bari barayifashe bacya cyane cyane baba basaza mbere yo gutekereza kuzinjiza amafaranga menshi ku mukino wa APR ni mubanze mushora amafaranga muri Lyon Sport ikine na za Bugesera ikine na za kikine na za bayashoramo ku rwego rwabo ufite ukwibagirwa umwanya none se turaguma muri ibyo hanyuma ikazajya gukina n'ikipe ya APR idashingiye ku kuba ngo amafaranga ari buyitunge niho ari buve yego nayo ni inyunganizi nyine nta wanga ijana murindi ariko biba ariyo batekereza biba ariyo bashingiraho kuzatunga Lyon Sport icya kabiri APR rero nayo APR nayo mu rwego rwo gucunga iyo Lyon Sport yasabye uwo mukino ivuga iti tuvanemo amafaranga akahimano ntawe ukataba mu bake nta kuntu APR nayo itari guprofitira muri icyo cyuho cy'ubukene bwa Lyon Sport ngo ivuge atari ko wa mukino burya twebwe turabona bite atari wo wakagombye gukina harakina undi agahimano ko guhima mukeba nako kabaho mu mupira abantu baba bagomba kukitega ntabwo mukeba kwifuri ntabwo APR yifuriza ibyiza Lyon Sport kandi ngo nabwo bitubwiriye kugenda wasi ari nabwo biri mu nshingano za APR kwifuriza ibyiza Lyon Sport ibyo rero nituba mu mupira wo guhimana uri muri ibyo kuruta uko wakwikonsantira kubaka ikipe yawe ikipe ikaba ikomeye icya mbere reka mbanze ngaruke kuri iyo ngingo buretse gato nanjye mu mwanya wanjye ikipe itungwa n'ibintu byinshi hari ikipe zubakiye ku bafana cyane cyane nko mu gihugu cy'Ubudage niba bafite itegeko rya 50+1 rule amakipe income zayo nyinshi ni ku mastadi amakipe akora ibishoboka byose akubaka ikipe izatuma get collection ijya hejuru mu bitunga ikipe harimo sponsorship deals twazivuze kuba ufite abaterankunga harimo get correction gikomeye gitunga amakipe menshi ku isi harimo TV rights
iwacu biragaragara ko amakipe nta mafaranga akura mu mateleviziyo. Iwacu biragaragara ko abashoramari bashora mu mupira ni bake. Mu gihe rero iyo modo ya ownership cyangwa se no gutunga amakipe bikigaragara ko hari amakipe menshi yatungwa n'ibiva ku muryango. Rayon Sports iri ry'ikimara igashaka izo prime, igategura match ya Gasogi, igategura match ya Rutsiro, itegura wa mukino uzayiha amafaranga menshi. Iyo ni strategy, the way of living y'ikipe ya Rayon Sports ntabwo ijya kure. Mu gihe leta nta mafaranga yayihaye, mu gihe bigaragara ko abashoramari mu mupira ari bake twirwa tubavuga, yireke ikomeze icungire kubi biva kuri stade. Ntacyo bitwaye n'izindi kipe nyinshi ku isi zitungwa n'ibiva kuri stade binafite uruhare runini. Ukitwa club nini rero mu gihugu, kurusha uko wakwikonsantra kugura abakinnyi beza batsinda za club wita ko ari noya, mutananganya amikoro, ukajya mu kitwa guhimana je nta kwita umupira. Icyo gihe uzagera hanze bikugaruke, uzarwana n'ibyo uba kubyubaka iminyaka ntugira aho ugera, witwa ngo urapondamiza Kiyovu, uraponde Rayon Sports gusa nushaka gukina nazo zitariho. Niba zigiye kubona amafaranga izo nzira ukazikumira, n'ibindi bazakugerekaho ujye ubyakira, uzajya hanze uzahura n'ukomeye nawe gukinagaze utsindwe byinshi. Uzajya kugura abakinnyi abakugurira bavuge bati n'ubundi se kwizo mu Rwanda uzitwara igikombe byoroshye birire, n'ubundi uzaba mu buzima butari bwo kubera gushaka gutsinda ikipe zirwaye. Ntawe nsabye ngo APR ifashe izindi karabu zigira mikoro, ibyo ntibiyireba, ariko izindi ziri were ku mupira ukinwe. So mu magambo make ibyanjye nibyo, niba ushaka kurwanya inzira zo kubanga ikipe izabona amafaranga binyuze kuri stade ahuri ibeshya. Get correction ni kimwe mu bitunze amakipe kuri isi kinini cyane. Simple. Urashoje. Ari kuri ni nawe wakomerezaho kabisa, so kwinigura ndi kuganira n'ubundi komba navuye mu rugo nje kuvuga se ndavuga ngine. Eh. Mbere na mbere ikitwa bukeba kiryoshwa n'iki kigendeshwa guki, ni gite umuntu wese agomba kureba inyungu ze mu mupira mu gihe arekarama uburenganzira bwe. APR kuba yanditse ivuga ko itifuza kuno mukino uba kubera ko batubahirije karandi uko yashizweho n'uburenganzira bwabo no kuba bo gutesha na muke umutwe je simbyuvamo ikibazo, kuko nayo hari umunsi nayo ijya ibikora ikagenda igatera kuri Ferwa fati umukinnyi arakina nibi hari amategeko yishweho amatara twarayishyigikiye ngo iki nibiki itegeko riranihe nagazwa hano turaceceka, sibyo? Mu gihe n'indi nuko mwenda mwifata mukafata muri santi itari y'umupira kubera uburyo ibayeho abantu bakabibona mu bindi, ariko njyewe nemeza ko APR kuba yarekarama ari byo Rayon Sports yagidiringa ibintu byayo, kandi wenda yumva nayo mu mikoro ya nk'uko abwaguye get crochet gufa amafaranga ava ku kibugira yakeneye, sibyo? Ariko kubikenera siko kuza ngo uhungabanye n'ibindi, kuko nawe niba kugonga ku itegeko ugasanga wari warenze kuri ibi na APR ikagira ingingo yirengera, ugumenye ko nawe neza utagenda avuga ngo APR ngo itegeka Ferwafa ngo itegeka Rwanda Premier League. Namwe Rwanda Premier League niba mugiye kumvikanisha amakipe yombi murabizi kahanganye, si ukwicara hariya nk'uko babahaye mugani gutegeka ibintu mukanya ubu wasanga uvuze ngo APR niba koko warashizeho umukino wawe ukavuga ko tariki 19 umukino uzaba, hagarara ku cyemezo cyane nka Rwanda Premier League. APR bure ku kibuga muhiteremaga, sibyo? Nimwe mubihinduye mwerekane muvuga ati turatsindwe ni faiblesse zacu, musaba abanyarwanda imbabazi biteguye uwo mukino. Oya banawutangure bacabegure, ubundi uravuga ngo dufite ubuyobozi bwa Rwanda Premier League. Biragaragara ko mwavuze ko Ferwafa bateguraga nabi imikino, sibyo? Rero ndasa ko barekarama none mwagiye kuyitegurira, niyo APR ni umukandida umuyobozi wa nishingwe competition muri Rwanda Premier League. Niba atayubahirije, urumva? Niba atayubahirije ari ushingwe competition muri Rwanda Premier League, ubwo ikibazo kiraba kibaye namwe mwebwe. Reka ikibazo cya mbere ni Rwanda Premier League first team, sinzi utari ku oya waracyakunyumva. Umva ikibazo cya mbere dufite none, ikibazo dufite muri uyu, umva ikibazo dufite muri uyu mupira, n'undi wese wajya muri league, izi nzego ziyobora umupira nta autonomy zifite.
gute yaba ibe Ferwafa ibe Rwanda Premier League buretse gato buri wese ajya gufata decision avuga ngo hari uwo ndi buhamagaye aho rero ni ikibazo ugerere aho hantu hakiri ikibazo nushaka ushyiremo Kenisi nushaka uzane yawe n'umusirikare ushobora no gushyira mu musirikare umujenerali akayobora hariya nuko izo nzego rero zitari self governed zitifatira icyemezo zitiyoboye uwajyamo wese ntacyo uzakora haje uramurenganya kuko ahangaha impamvu nyine ari wowe niba bigusaba guhamagara ese Faustin urabigiramo iki niba uzi ko utiyoboye urabigiramo iki hari cyo nanjye nkubwiye wabivuyemo ahubwo se rero nida abo bica umupira babivuyemo nabo nubwo babirimo nabo hari inyungu zabo bakuramo kuko babirimo niba ikintu cy'ikunanira ntabwo wakwemera guseba ntabwo wakwemera guseba nta kintu kibyije hari igihe ujyamo wiyumva ko hari ibyo uzashobora kuko nk'ubu ngubu Banizemana Olivier bagiye bajya muri za Ferwafa yumva ko hari icyo agiye gukora akavuga ati birashoboka uyu mukino twese turemeza ko nta iyo bashaka rwose bakanabihagararaho Rwanda Premier League igahagarara kuri iki cyemezo cyo gukina ku itariki 19 aperi nari uyu mupira wari kuzaba waba none se niba tubona ko aperi iri gusaba ngo nta tegeko igaragaza nta tegeko ashingiye gusaba ngo umukino uvanweho ni ukuvuga ngo biri mu nzego biri mu maboko y'abashinzwe kuri ibi bagomba gutegeka aperi urabivuga uri hanze yabyo ariko ubibamo hari izindi nzira binyuramo iyo haji ni umugabo ufata ibyemezo unarusha uburyo ubuzima bwe bumeze uburyo yubatse ubuzima bwe ntabwo yaba ari umugabo utazi gufata decision niba arebye akavuga ati hari impamvu ngiye gufata iki cyemezo nande tutangire ni haji n'abandi bamugaragiye na Juvenal na Juvenal na Richard uyoboye uhagarariye Ferwafa na Fidel udahari na Jean Fidel ubwo radarwa na Roger kone no sport ubwo none se ubwo murumva aragarwa na Roger yarahari barahari barahari ndo mutazaje vuga ubu se oya Juvenal ko yagumye muri Rwanda Premier League aracyahagarariye ikipe no munyamuryango ariko oya munyamuryango kandi ari wo mukicyo cyakari itegeko none se nuza nari oya reka ibintu bijya gupfa bifirira reka duhera abamo Desire abamo ariko Desire yarahagarariye ikicyo cyakabiri ko bari babidiza iminsi bari bavuze ko hari batanu bagomba guturuka mu cyiciro cya mbere barimo Uhaji bakabamo Gahigi hakabamo Juvenal agihagarariye Kiyovu hakabamo chairman w'ikipe ya PL undi wa kangahe ninde wa gatanu ninde mukabyara mu ko mubuze uko nguko niko bari babidizayina ni nyamuvuze bakagena n'uwari uhagarariye icyiciro cya kabiri Juvenal yirukanwa muri Kiyovu akomeza kuguma muri Rwanda Premier League urumva nta makosa ya mbere akiri ubu amakosa rya mbere ryaje none n'ibi ngibi kumbwira ngo bari mu cyo n'uyu muntu wa yagiye uhagarariye Rayon Sports akaba yagumamo wenda hari harimo ibyo isura cyo nyine kuvuga iki ndashaka kuvuga ko nubundi ubwo kwa n'izo nenge twareba n'amatora baramutse bagiye no gutora n'iyo rero ndashaka kugushiraho bavuga ati twitoreye kino cyemezo cya ABL sibyo muri komite turi banga ubwo umuyobozi wa APR ashobora kujya ku Rwanda kuko we urumva ahagarariye inyungu za APR ariko abasigaye n'ubundi rayo bayinisha Rayo Sports itarimo urumva nanone baba bayitoreye sibyo niba rayo na APR bazisohoye abasigaye bahari hariya muri iyo tombora barajya kwa APR barajya kwa APR izi nzego zacu ziyobora umupira na zigenga iyo autonomy idahari ntabwo ikibazo cya Rayo Sports n'intare ntabwo ikibazo cya Rayo Sports n'intare cyagombaga kugira uburyo bacyagaravye uburyo cyakomeye ntabwo ari ko cyagombaga icyo gihe si liga yari ibishinzwe liga nusha kuzane mu nde umuntu arasezeye iyaperi hari izindi nzego zo kurubabarire ubigarure n'abazimyo aho se inare aba bahaji mu itangaza inare haji tuvuga aba ba Olivier tuvuga n'abagabo bafata big decisions mu buzima bwabo n'abagabo bazi gufata icyemezo batarifata mu mwiga bakiyakira hari yaje akicara nawe umwuka wawe nawe umwuka wawe nawe umwuka wawe uti gute none twese ibyo tuvuga ntibirangira n'ubundi ntacyo bivuze niba nyine niba akazi kanjye ni ukuvuga nta mwuka ngura wihorere niba umuntu ajya burafirwa fa bamunyujijemo bakamuvana ahantu runaka bakamushyira muri ikipe runaka atigeze yego hakaza umuyobozi wa federasiyo nyine utazi aho aturutse hakaza n'uwariga ashobora no kuba yatoranyijwe hakaza umuyobozi w'ikipe utazi iyo aturutse utatowe n'abo banyamuryango b'iyo kipe n'ibyemezo byafashwe rero byaba bigondamye burya ngo dufite akantu kitwa ubudasa yego ako kubudasa ariko bubi ubudasa butari bwiza yego ubwo budasa rero ntahinduye ngewe rero ndase kuva muri 2010 n'abatubanjije ba Marcel na ba Gatari batahinduye yego bigakomeza bikagenda bikagera ku wibyegeka kuri Haji Yusuf mudaheranwa
hazaza nundi nushumva nushaka fata Kenis so umugabo ubona ufata ibyemezo binakakaye genda umutereke hariye ntabyo azabasha mu gihe iyo autonomy dahari mu gihe aba inzego zitisanzuye nta kizaba nta kizashoboka twibeshanya arajya gufatira icyemezo apera ukabanza ugatitira ugatekereza business zawe ugatekereza iki icyo gihe rero nta cyemezo uzafata muri uyu mupira ntitubeshanye aba ni abagabo baturusha gufata ibyemezo urabwira ngo haje ntazi gufata decision none se washinze ikipe ye akaba yiraninga washinze business duhingero zafashe icyemezo oya zaho business z'abantu zatikiye zihingero se none se kandi nyine tubwira uti aravuga ati ibyo nshobora kubiha umwanya ashobora kubitindaho nkajya muri ibyo bibazo bigateza ibibazo muri business zanjye kuko nabaye konsantere muri business zanjye aha hitamo rero va muri ibyo ujye muri business zawe ureke abashobora gukora babonye n'abatagira business byananiye naguhaye ingero yaba abajenerali wagira wakandagira muri uriya mwanya wa Ferwafa bikakunanira kubera aho ngaho uri buhamagare yaba umusivile wagiramo bikakunanira mu gihe rero abo bandi uvuga nawe ubwabo urabavuga bari bugenera ikipe umuyobozi niyo mpamvu rero twakoze ikiganiro tuti aho gukinira igikombe nimumenye nyiracyo mwebwe mugireho ibindi bihembo muzajya mukinira inka se intama se ibindi igikombe mukirekere nyiracyo niwe uzajya ahora bitwara ntazi ubwo wakwirirwa nyine ujya kuburana ahubwo Faustinho njye mbona aya makipe za Rayon Sports za Kiyovu za Mukura zizacingiyaza ziba zirushya zirabizi ko igikombe zitagitwara zirabizi ko rwose ubuzima bwazo bugerwa ku mashyi nizimenye ziyakire zakire ubwo buzima bwazo umuntu yarambwiye ati niyo wazana Yanga Afurika hano muri uru Rwanda gutwara shampiyona bya Igor ubona yubakitse kuriya shampiyona irakinika ariko ntabwo bakina kuriya ntabwo ukina ibyo byawe uzana by'amagambo hano dore nk'ubu yaba ari Yanga Afurika izakina na APR ubwo nawe umukino ubu baba ugenje nka gutya ubaye nka gutya nawo ayayayayaya so gusa biragoye nyine nubwo tuba duseka urumva niba uri umuyobozi shaba ari abagabo ugiye mu bayobozi ndabona ariko Faustinho urajya gufata icyemezo ugatekereza none se wowe wambwiraga ngo get correction yego reka mbyemere ntibazakina na Bugesera abafana bariyo namwe nimwimenye muze muri benshi mwuzure stade Nyamirambo ayo mafaranga mwifuzaga wenda igice cyayo muyabone muri iyo Bugesera mwakinye nayo icyo nacyo abantu bagomba kukimenya ese kuki mwebwe muvizira kuzaza ikipe yanyu yakinye na APR gusa nimuze nk'ejo mwari bakeye kuki mutuzi stade ngo mumenye ko ikipe yanyu ari mwebwe itegereje amakeye ibyo bintu abantu nabwo bamenyereze kwigira Faustinho niba uvuga uti ikipe itunzwe n'abafana bayo nimuze muri benshi mwaba mwakinye na APR mwaba mwakinye na Mukura mwaba mwakinye na Vizio muze muri benshi kuko murabizi ko ikipe yanyu ari mwebwe ikesha amakiriro nikwitegereza kuzaza ku mwakinye na APR ari cyangwa kururwa na match nziza iyo nayo ni mobilisation ndi gukora na match nziza ni nziza niba yitabira ariko nanone ni wakuraho ko match ya APR ntabwo inganya umva ari niyo mpamvu uriganya igaruke niba uri regireta niba uri urwego bahaye kuyobora ligue ukabona icyiza mu nyungu zari kuvuga uti ya match ni special ikomeye reka ndeke kugenda nyitera ishoti nyijyana kure hagiye kuzamo ikipe y'igihugu nyishyire hafi ni match igaragaza ko ari igishyushye n'ejo ninjya gushaka umufatanyabikorwa na tractinga mwereke match muri stade Amahoro ikipe imwe club inini ikomeye ikaba idashaka gukina uwo mukino iyo ligue ntaho muri kuyiganisha amategeko arabikwemerera arakwemerera ko wemerewe kuba wapanga umukinnyi igihe ushake Faustin no kwenda minota yo kwamaza igeze igitekerezo cyo wari uzanyeho aho ngaho niho naho twajya kureba umupira twamamaze tuje tuyigaruka turashaka iterambere ry'umupira mugani we APR Football Club uri muri Rwanda Premier League uri mu bayobozi barimo sibyo mu nyungu z'umupira kugira ngo utere imbere n'amafaranga azemo nawe nzi ko mu bantu bayakeneye nawe urimo sibyo uretse wenda kwijijisha ngo bati ni match ya mukeba ubu muterankunga wamaze kwemeranya cyangwa Rwanda Premier League yamaze kumvikana ishaka no kumureshya ukumva induru turimo induru itagira amategeko induru irimo muri turatugabane cyangwa biseswe induru turimo ivuga ngo iyi match iraba niba uje mu murongo uryoshye cyane koko umupira twatuganisha umupira mwege murabona mu isura mugari niyo n'abantu bazavuga ati murasakuza bidafite icyo bimaze ibyo byose byo kuvuga ngo ngwiki kuri mukebaho ariko ibanze ubanze ubirebe aho wari ugiye ariko ni heza oya niho tushaka ko tujya oya niba pe ntuje we nawe we wazanye muri gana bya reyo umva kuvuze umva kuvuze wene ga umva kuvuze mutana sa niba uri pe ushaka iterambere ry'umupira ugateza induru nkizi zishingiye kuri mukeba guteza induru ni kimwe urumva akurashije ni keza cyane niko ushaka ko tujya
kubyitaho ariko ibyabyo kwa Rayon Sports yasabye mutangaje mu nyuma urabyemeje kwa Peri ariyo yateje induru muri bibi oya ntago ariyo muri kandi ari umuryango wa Ligue nyamara ari umunyamuryango nyamara urabivuze impamvu mikubwira ni umunyamuryango wa Ligue sibyo none kireye polemic nkise uri kudestabiliza iyo Ligue kandi urashaka icyo kintu gitera imbere nawe urashaka gutera imbere sibyo urabona byakabaye biri ngombwa byo kwihisha inyuma y'umutako bwa ngo ntunze match ya Rayon Sports simbibujije kuba wakwandika ngo bakazakina mu kwaka mu kwa mbere shaka simbibujije ibyo by'umukeba wabizanamo kuderanjoma ariko ejo ukamanika mu kwaka tumeze dukine aha katuze mu kanya gato kabisa ubona kiyovu yahambyereyo kandi ryari ubwoba ubwoba ni bubishaho ubwoba burisha